Hey. Buriya rero hari igihe rimwe na rimwe mushobora gusanga tudahari, twajya nko mu kazi. Utambwira, hari umukobwa udusuzuguye hariya. Okay, chéri. Nyine aho na tantine bitewe. Nyine yanga kubakingurira. Okay. Uko yitwa? Uko bimeze muzehe nyine, tuba dufite abashyitsi bari kuri gahunda n'amasaha bari budusurireho. Mwadutunguye nyine, ariko nk'ababyeyi nyine. Se kuki mama Ntabwo ari kuvuga ngo rama nta kuntu wavuga? Ko wagira ureka kumviriza so na nyoko. Se papa, ku buryo ugera no mu rugo ugakomeza Iki kintu kuzamura reka amahane. Niyo mpamvu mubwira ngo nta kinyabupfura mutora. Aha. Ariko Nanjye ninywera Primus, ntabwo Ni amahoro ndahindura ariko. icyo kunywa, ntabwo ndahindura icyo kunywa. Nyine nk'ababyeyi tugomba kuganira kugira ngo umukobwa wanyu murabona ko ameze neza. Urarya iki? Ese papa, ibyo ni byo bari kukubaza cyangwa bari kukubaza ibindi bintu? Noneho reka tubanze tuganire gato, turebe n'uko tubitegura. Hari ikibazo se? Nuko avuze ko agiye kuzana inyama y'urukwavu, ihene, inguru, inka, imbata. Ngewe ntakubeshye, sinari nzi yuko namwara nk'uko nzanye ubu. Wambwa, ugira ubwenge wowe? Bite byawe wowe? Nta soni wowe? Chéri, wanywaye neza. Urabona ubwema bwanjye ushobora Se amakaka Niko ufite nayo? Nyoko na siko baduteguje wowe? Se kuki utabubahira ko bakubyariye umugore? Ku buryo bantungura gutya, njyewe bakaza bakantungura, bakagwa aha ngaha. Ndavuze ngo uramubwire, nkubwize ukuri, ibi ntabwo ngishobora kubyihanganira. Wabonye ko asa isura asate? Nyoko yajindiriye. Kandi ukiza kundambagiza ntiwigeze ureba imiterere ya Ndavuze papa ngo n'iya mama. Tandukanye kurambagiza, urumva? He. Utarobe no ku Ese koko nimba afite umukwe mwiza, nimba afite umukwe mwiza ntiyakamuhindurira amahane uzamatware? Ku buryo bantungura njyewe bakantungura mu rugo rwanjye. Nakubwiye ngo ubaha mama na papa nibo bambyara. Simbubaha. Kuba umfite rero Simbubaha. ubikesha. Njye nawe mfite akazi nagomba kujyamo. Akazi ni akazi, kandi abaye ari ba bandi b'iwawe wambwira ati nicare mpaka kubera ko ari mva mama na nkubwize papa ukuri rero. utangiye kuzana amakara. Va mbwize ukuri. Ehe. Mbwira. Ibyo tumazemo iminsi ntubizi, ntubizi? Ugeretseho n'iki ngiki, noneho nacyo kigeretseho. Ubwo nakubwiye ngo amakaku yagabanye, ubaha ko bakubyariye umugore. Babyariye umugore ku buryo baza bateteba bateteba, baza njyewe do porotayisi ngizi. Uriya tantine ahubwo iyo abahezayo. Reka nkubwize ukuri, niyo ari ibika yari ibindi, wabyumvise? Nta soni. Umva, dusanga ababyeyi. Ngwino. Rero baragira bati: "Kuki waje utababwiye?" Ntabwo wambeshye ngo uramuhamagaye. Sinakubwiza icyo ukubiza. None reba ukuntu tubatunguye, urebe nawe noneho, ureba umuntu ufite aha, uri gutangira ugatongana. Ni ukuvuga Ubu se ubu ngubu wanzaniye iki koko ni kugira ngo ujye guseka? Batatugaburira, baduha amateke yacu n'ibijumba twabazaniye, tubisubizeyo. Urambwira ngo imbaraga nabizananye byambuza, ariko byo ni ibiki? Hano nta kintu babuze, uzi ko ushaka n'indege bayigura. Muzehe, ntabwo tutizeye nyine. Buriya rero abantu b'i Kigali nyine nibyo nababwiraga. Nk'ubu nje hano ngomba guhita nsubira mu kazi, niyo mpamvu burya atari byiza cyane. Ego muri ababyeyi bacu, ariko rwose pe, ahisemo kwerekeza n'ubusirimu, tugomba kugira gahunda. Tugomba kugira gahunda tukavuga ngo nimba dufite abashyitsi ni muri weekend, ni ku mugoroba se, ariko muri ababyeyi bacu. Ako kantu. Ako kantu, mwana wanjye. Yego. Tuzongera amagambo. Ako kantu. Kandi ibyo kubakiriza sibyo? Reba, nta kibazo. N'abagore rwose. Gushima umwana wanjye, umufashe neza. Babyeyi rero, nicyo nyine turimo kuganira. Buriya urabona Kigali ni nziza, iraryoshye. Ariko rwose hari n'ukuntu namwe muza nyine, mwabonye ko ari amakaro, amarange. Uzi ukuntu nyakunda kubi? Yewe, nyakunda kubi. None iyo arimo agasenda rero, iyo arimo agasenda. Amakaro se? Noneho kwa kundi iba yizingazinze, ushaka ku nanjye hari abantu mbona bashyiramo ifu ukajya nkavuga uko wivunika amakaro. Amakaro ntabwo ari ibiribwa, ni ibi bimeze nka sima nyine dukoresha mu ngo zacu, cyane cyane ingo z'i Kigali. Ntabwo ari ibiribwa. Abashaka no kuba tuba. Ubu urumva iryo vuna utaryitiranije n'aya makaro nitwariye mu rugo rwo kwa Nyampeta. None se ubwo urumva ari amakaro navuze ko abuze amakaro? Tandukanya amakaro n'amakaroni. Ishaje. N'abakire rwose. Murakoze. Nawe uri muzehe nyine, ubutaha ni gahunda kuko muzehe uretse nagira ngo bagufungurire. Oya, urufunguzo ndarugenda. Urufunguzo ndarugendana. Muzane sireni. Ese mama, papa, basi wagiye wiyubaha? Si wagakwiye guhanaguza umwenda? Ese ubundi wagiye usirimuka? Ese si uko uyimpaye? Ndayiguhaye, ariko ntabwo mbwiye ngo uhanaguze uwo mwenda wambaye. Muzehe mwihorere, nta kibazo, nta kibazo. Mama, aryoherwa. Naho ubundi rero muzehe, icyo nababwira ni umukecuru, hari igihe mara gusanga tudahari ta. Ubutaha rwose mujye mugerageza, mufite udutelefoni se, muduhamagare mutubwire guto turaza kubasura. Si byo se? Naho ubundi muzehe, hari ikibazo se gato twagiye kuganira na madamu? Oya, ntacyo. Chérie. Ntacyo rwose. Ubu ngubu se ko ingingo ya mbere nyamukuru nako yegera nyamukuru akakamubwira, hari ikintu umaze kubona. Uyu mukobwa wacu yaza kuba ari nyina kora kuba tumubona ntukura asigangana ibaza ari inka, noneho rero atakoreye warigurisha angahe? Ubu ushatse kuvuga yuko urabarushiye impeta n'uravuga ngo reba kuguha inzoga bafite icyo bayifunduza, ugashyiraho amenyo, ukagotomera nk'uwabwiriwe, ukaburara, ukamaze kuko nk'ubu urabona igisebo urakura muri uru rugo. Ubu se ugiye Ubwo ntabwo uri kubona kuzamura iyo shati yawe werekana iyo nda wayerekaga? Ndetse nayeretse. Bahuze kunywa n'ibintu. N'iyi ngiyi. Zose zimwe. Ariko Mana, niba ari igisebo, yewe nongeye kugarukana nawe aha. Kuki ibintu byose ndimo kubigusobanura ariko ntubyumve? Ese uragira ngo mbyumve kangahe wowe? Umva, ikidashoboka cyo nuko batari burare muri iyi nzu. Umva, nanjye nimba koko uri umutware w'urugo, turaza kureba umutware w'ikibuno. Mama na papa bararara. Bararara? Urareba urugendo bakoze baza, bongere basubireyo n'amaguru. Mu nzu yanjye? Mu nzu yawe nyine, ntabwo ari iyawe gusa. Kandi ubyibuke, ntabwo ndihabara, ndi mu mategeko. Umva nkusobanurire. Wabyumvise? Umva nkusobanurire neza. Turi mu mujyi wa Kigali, turi muri vision, dufite gahunda yo gutegura abarara n'abatari burare. Yego ye. Eh? Banteguje. Baguteguje, ni ngombwa, bari baje gusura umukobwa wawe. Warabimbwiye? Nabikubwiye nakubonye. Kuki buri gihe ushaka kuneza ibibazo? Hama y'amahane tumazemo iminsi, nari kubona akanya ko kukubwira yuko mama na papa bagiye kuza. Noneho baje ubizi? Kubera Umva nkubwize ukuri. nari mbizi ko sinari mfite Umva. umwanya wo kukubwira. Umva nkubwize ukuri. Ndakumva. Ntabwo bari burare. Burya reka nkubwize ukuri, umuntu ahabwa agaciro bitewe n'impamvu runaka. Mu gihe udaha agaciro mama na papa bambyaye, nanjye ntabwo nakubaha. Kandi Ariko baraharara. Ntibaharara. Kandi baraharara. Ntibaharara. Okay, tubirangirize ahangaha. Ntabwo baharara, aha ni iwanjye, mfite uburenganzira we. Ese uri gushyiraho iwawe gusa? Nakubwiye sindihabara, ndi umugore w'isezerano. Naho umugabo ni iki? Umutware w'urugo. Usanga ababyeyi. Ncumbike mu nzira. Ubu izi nzoga zigiye kukugaragurura ruboroga nk'uko uryama uboroga. Si uko yimpaye, bagira ngo ngusuzugure. Wanyweye inzoga nke wa mugabo we. Inzoga utajya ugera ahantu ngo wihe akabanga usura rubumbira ubundi usanga mbona utayinywa. Muze reka ntabwo turimo gutinda, hari ibintu abantu nyine bo mu rugo tuba tugomba kuganira tugategura uburyo twakira abashyitsi. Gusa iyo ni inama, ni mitingi. Noneho muzehe rero nizere ko mutari burare, kubera ko ariko muri ababyeyi bacu nta kibazo. Ariko rwose hari uburyo tuba twapanze plan z'urugo, abari burare, abarya nijoro, ni uburyo bw'imipangire myiza. Ubwo rero nagira ngo nyine okay, mbabwire ko rwose mwebwe mutari burare, cyane cyane ko muba mutaduteguje. Akoresheje nta kibazo. Okay, wowe ufite gahunda muri office, wakagiye nkaba ndi kuganira na mama, ndaza kubaherekeza niba ajya gutaha ndabikubwira. Sibyo? Ariko nanjye mba nyine kuganira n'ababyeyi. Nta kibazo. Ariko akazi ko kwambara. Muzehe barakoze rwose, wampaye rwose umukobwa mwiza. Mukecuru sinabura kumushimira. Ubu uwo ni umukobwa cyangwa se gare y'ingweba? Nyine umugore mwiza, ariko nkimuzana nyine yari umukobwa mwiza. Ukora muhazo. Aha ngaha kiba gihari nyine ni ikigaragaza. Ndetse ni ukuvuga ngo inama murimo kujyamo niyo gutuma tutarara. Icyo navugaga nyine, ariko muri ababyeyi bacu erega. Icyo twavugaga. Umva, nzanira agafuka kanjye ntayakire kare. Shimira agafuka. Okay, ntabwo baje amara masa kubera ko nyine mu rugo iwacu hari byose. Ariko papa ntabwo wagatinyutse kuvuga gutya. Nzanira agafuka kanjye ntayakire. Muze iyo mvuze ngo nyine ntimurara, ariko ntabwo byatuma utagenda mazemo nyine bakabyeri, kandi hari n'utundi banakongeje. Umva so mucuru. Hari n'utundi. Nta kibazo, ariko nyine. Ese ko utagotomera ngo baguhe akana? Muze nyine kubera gahunda z'i Kigali n'imipangire, ni kuri horaire, abari burare, abari butahe, bivuze ko nyine nta kibazo. Muri ababyeyi bacu, ariko turabakunda, twabishimiye kandi no kudusura wenda nubwo utajya kuzinga agafuka ko numvise bavuze ngo ntabwo turara agafuka. Sinakubwiye ngo soma ucurure, ndaguha n'akandi pa, ariko Muze. tuganire. Uzi ko nagatera Rudoviko se tutamusubije agafuka ke ntabwo. Ngira ngo uru rugo nk'uko murubona ni urugo rwiyubashye rwose. Soma wongere usome, nta kibazo. Ahubwo se mbere yo gusoma, ntabwo nibuka ahantu munyariza abashyitsi. Ntabwo mbibuka. Muri toilette. Muri toilette. Umusarani. Eh? Umusarani. Umusarani, okay. Uragira utubwiherero. Ni aho ngaho. Ubwiherero nyine. Ese hano uratambuka hariya ukate gutya inyuma. Ese ubu tuvuge ko adasanzwe ahaza? Pani hariya n'ubundi. Handi hari cya kindi cy'umweru kiracyahari? Naho rwose. Gipfundikiye. Ntabwo. Ati cyumweru. Apo hariya se ku mazi. Se mukecuru, muraho utishimira? Mwese mwaje n'amaguru kandi n'amabisi yose ahari. Mu zabukuru. Ariko burya chérie n'imodoka irananiza. Nibyo. Mukecuru, isanzure, uri mu rugo rw'abana bawe. Rwose isanzure, utekane, nta kibazo. Hari ikibazo se? Nyine. Uko mbona ntawe nyine uko nkuzi. Mukecuru ntabwo yishimye Ntabwo pe. yishimye pe. Oya, nta Mani, kibazo. ikihe kibazo wahuye nacyo? Oya, nta. Okay, irengagiza ibya tantine wanze kugukingurira. Bose unganirize numva ijwi ryawe. Tantine yanze kubakingurira. Yari yanze kubakingurira. Ahubwo se ko mbonye gipfundikiye? Ko mbonye gipfundikiye kandi ibintu bimeze nabi? None se sinakubwiye? Ese papa, ni ukuvuga ko ubutaha wabonye uko kidafundurwa? Nyine ni urugero. Okay, genda wegureho uriya mufuniko w'umweru. Ni gute? Genda uwegureho gutya. Kiriya kimeze nk'ikintu cyubutse. Noneho wegureho. Ariko chérie, Ndakumva. Ni ukuzashaka ukuntu tuzajya mu cyaro wa muzehe nabo. Tukabaha iterambere. Utekereze neza, my love, ndabizi neza ko nkunda kandi ubifuriza. Mukecuru, turateganya ko rwose tuzabasura aho mu cyaro kugira ngo namwe byibura muzehe wasanze ngo ari umweru ngo gipfundikiye. Mwana we, akazi k'uyu munsi noneho mabuja noneho aje gusanga ntarasoza yanjye sibisira no kubisa. Uretse ko muzehe waje se ko nari kumwe n'umugore wanjye nkiragangiza nkagira gute akira uzi ko nari kukubuye. Yego se muzaza mudusure. Yego, ariko icyo nakubwiraga nyine gerageza isanzure aha ni mu rugo rw'abana bawe. Nta kibazo. Nabonye utishimye yakojeje mama afite igihe kibazo. Nanjye simbizi ikintu kuvuma nk'akanya baganira nawe kubera ko ndabona mama atameze neza pe. Okay. Mukecuru, rwose wigira ikibazo uri mu rugo rw'abana bawe, isanzure rwose, si byo se? Nta wundi muzehe mujye muganira cyane, nimujya kuza nyine muduteguze tunabateguriye, ndetse ko amahirwe hano mu rugo iwacu nta kihabuze, yaba icyo kurya n'icyo kunywa. Ariko burya abantu bakuru bakunda kwisomera akantu, ariko noneho kurya birateguye nta kibazo. Nese muzehe ka kantu utakanzanira bya bindi kanyumvira usibye ko nakurengagiza kuko ndi kumwe na madamu umunsi ukuri nafata ijambo nkaryikorera nkariza. Yego ko nese bwo ariko ikintu nkunda niyo mpamvu ushobora byose na ka kantu twajyaga tunywa wakaza. Iyi ni isabune, iyi ni isabune, iyi ni isabune wiyinywa ntabwo bayinywa, urabona ntari ndimo kuyimesesha. Isabune itigita, ni isabune, isabune itigita, iyi ni isabune ushobora kuyinywa. Amakuru ki? Ndabonye ko ndi mu rugo rw'abakire meze neza, ndi ikibaji, ndi ikibazo, ndi ikirabo, urabona nsa neza, ndi ikibaji, ndi igitomati, si ubu ntabwo uri kumbona. Ariko urabona ko nakurangiye ku mukobwa wanjye nakubwira nti nutangororera. Ahubwo kivuze warakoze pe, warakoze wa mwandi mu cyaro hahandi umva none usinze ejo none agiye iwacu. Mukecuru nawe ubundi rwose nta kibazo. Muzehe nta kibazo ngenda. Mukecuru warakoze rwose pe. Yego. Umubyari umugeni wavuyemo umugore n'abuzukuru kandi ngira ngo ngomba kubabona. Ntabwo ujya ugerageza nawe wishimira rwose. Nta kibazo. Aravuga ati uriya ntabwo ari umukobwa wacu. Turase turari mukamana. Ubundi kubera icyo waje ni mukamana. Kubera icyo waje kuri Noheli nkura mu rwego. Mabuja yarambwiye ati nagiye ari kuri Noheli ndagenda mpita ngaruka. Aho gusa nagenda ati ndara mu cyaro wapi umva kuba mbega urugo rw'abakiriye babawe asa n'ukuntu nabaye ikibacu yo kandi nari ngiye gupfa nzagende mu cyaro ahubwo muze warakoze Imana iraguha. Nese ubwo nyine byanze nese Ntacyo uretse ariko ndakubwisha usugiye ufite ibitama. Waje ntagira isoni se kandi. Uzi ko nugaruka mu cyaro se wigeze ugera aho byibura kuri Noheli? Mu cyaro sinageze. Niyo mpamvu noneho kibura kugira ngo wumve ko nakoze ikintu. Erega n'abasaza dufite intuza, dufite ibintu byo kugira ngo Tumva urwunyunyu rw'abana bakiri bato shambo. Geza aho ngaho, geza aho. Nta n'isoni. Nkumva nta soni ufite, nkumva nta soni ufite. Ubwo se ubwo uragira amasoni y'iki? Ho kabera inshinzi, nta soni. Wese urareba iki? Pa nta soni, ntujya uhinduka. Iyi mbesire nayo, haguruka ujya mu kazi, vavumbi banyu ko gasa. Cunge neza ejo ntaguhereza tike isubira iwanyu, cyangwa ubaze kubyimba ku buryo utangiye kujya uwo watangiye kubaha ukabaha. Ngaho nawe mbwira, gira icyo umbwira aka kanya. Wowe ingeso yawe ntigiki n'igicika. Ndimo kumubwira ngo ntuza. Umubwira iki, papa? Konsarata. Sinzi ko ari nyina. Nta soni. Konsirata bamuhurizaho iminwa, bamuhurizaho iminwa pa. Kandi reka mbwije ukuri, ushaje wanduranya. Ntabwo umenya ko ushaje, cyangwa uragira ngo uracyari busore? Ariko se wavuze bwo wageruka kuvuga nk'isande wagira ngo. Oke buhoro, hajya uribuka uburyo uwo wavugaga hari imbere. Njye ni gute navuga ndimo ndabona ushaka kwanja mu Waretse mwana? kuvumvura cyane ukamenya uko none ushatse kongera ntuza nzayino cyangwa se nyina nzakana. Hey, konsirata bamubwirana ku minwa. Ntabwo wari ugiye kumusoma iyo nahagera se? Jewe? Wowe. Uriya ni byeri se? Reka mubwize ukuri pa, nutagabanya amakaka ufite n'uburayi ufite muri wowe. Karara uganye cyangwa urara uwoce. Ninshaka ndare mpambiriwe. Cyangwa urara n'impiri. Ariko reka nkubwize ukuri pa, utiyubashye ntawe wakubaha. Ndi umukobwa wawe, warambyaye, ariko aho bigeze maze kuguhaga pa, maze kuguhaga. Uragahaga umuruho. Nta n'uwo nzigera ngira nk'uwo wagize. Uravuze. Kuko isano ubu ngubu ni umuruho ukiri kukubungeramo. Uracyashaka gusomana n'umwana uruta ubyaye. Kubera yuko nagukuye Iki? umuntu uza nkakubyara, nkakubyara, warangiza ukaba ufite umugisha wo kuba mu makadasitere, ugenda mu makaroni, ubwo urumva ari intuza. Iki ni uko mvuze pa. Buriya ntureba uha agaciro nyoko ngo ko yakutwise amezi 9, Arongera kurera andi runaka n'imyaka ingahe kugeza ku kugira ugezeze kurya, ujya mu maternelle, uriga, ugira gute, sibyo? Ariko ntabwo uzi imyaka nakugendanye. Hey! Ntabwo uzi imyaka nakugendanye. Papa, reka Ku buryo- mbwize ukuri. Bajya bavuga ngo umugabo atekere, umva, ngo umugore atwita mu nda, umugabo atekereza mu ntekerezo, ariko wowe nta bitekerezo wari ufite, kuko iyi ngeso yahereye kera. Ni ukuvuza. Aho mama yari ari kunjyana mu nda, we wari uri mu nshoreke. Kankubwize ukuri, nabonye n'impamvu ituma umugabo wanjye ashaka ko mutarara. Ariko n'ubundi ntabwo. Nakubwiye ngo noneho sinshaka ko murara hano. Nanjye noneho, nanjye reka nkubwire, nanjye sinshaka kurara ahangaha iwanjye. Nta nda zihari, nta mbaraga se ntacye ni mu mufuka wanjye. Umufuka nushaka utwaye itanu. Ndavuze ngo ugenda unyura. Yimpereze, nta nubwo subira iwawe. Urugendo. Nta nubwo subira muri salo iwawe. Ubireke. Nta nubwo subira mu Uzi aho ikikoni kiri, kuko wamenya aho umukozi yicara. Oya, mpereza. Umubwire ayiguhereze, Mpereza kuko niyo nawe wayikwakira. Mpereza ibyanjye, niwe Papa, reka nkubwize ukuri. yabishoreye Reka nkubwize abijyana. ukuri, Mpereza ibyanjye. Papa, utazatuma nkubahuka, sibyo?